Reka tubasuhuze mwese bakunzi b'ikiganiro ubuzima buzima nk'uko mubimenyereye mu kiganiro ubuzima buzima ni ikiganiro cy'ubuzima kibagezaho byinshi bitandukanye byerekeranye n'ubuzima bwacu bwa buri munsi. Ushobora kwibaza ati mbese kuri uyu munsi turi he? Kuri uyu munsi turi ku ivuriro ryitwa UB Caritas, akaba ari ivuriro riherereye ku Ruyenzi, rikaba rifite serivisi nyinshi zitandukanye, ubuvuzi rusange, rikaba rifite ubuvuzi bw'abana indwara zo mu mubiri imbere, ndetse rikakira n'abantu mu bitaro bisanzwe nk'umuntu abivuza badataha, rikaba riboneza n'urubyaro, rifite serivisi nyinshi zitandukanye n'ubujyanama ku bijyanye n'iby'imyororokere harimo ubugumba n'ibindi bintu bitandukanye byose. Hakaba muri uyu munsi bushobora kwibaza ati mbese kuri uyu munsi tuje muri he serivisi? Kuri uyu munsi tuje muri serivisi y'indwara z'abari ndetse n'abategarugori n'ubuzima bw'umwana muri rusange mu nda, aho tuje kubarebera Dr. Ndacyayisenga Victorie kugira ngo adufashe kubagezaho byinshi bitandukanye ku bibazo twibaza. Abakunzi b'ikiganiro ubuzima buzima, mwatubaje ibibazo byinshi bitandukanye, muravuga ati mbese ni ibihe bimenyetso muruza umugore utwite ashobora kwibonaho akihutira kujya kwa muganga? Mbese namenya igitsina cy'umwana ntwite ryari? Najya gupimisha nkabasha kumenya igitsina cy'umwana ntwite? Mbese ni ibihembwe bingahe umugore utwite agira? Kwa kundi twumva ngo ibihembwe ngo icya mbere ngo icya kabiri n'ibindi byose byose, ibyo byose ndetse n'ibindi bitandukanye nibyo tugiye kubabariza muganga w'inzobere mu bijyanye n'ubuzima bw'umwana mu nda ndetse n'ubwo umugore utwite muri rusange, hamwe no kuvura indwara z'abari n'abategarugori. Uwo na wundi ni Dr. Ndacyayisenga Victorie, agiye kudufasha kubagezaho byinshi bitandukanye byerekeranye n'ibyo bibazo twibaza. Nimugiye kure ya televiziyo. Turi hanze turi kubereka ivuriro twabazeho kuri uyu munsi nk'uko muri kurireba kuri ekara zanyu, tukaba turi kuri UB Caritas Clinic, ikaba iherereye mu murenge wa Runda ku Ruyenzi, hano ku Ruyenzi mu isantre, aho twaje kubarebera muganga w'inzobere mu bijyanye n'ubuzima bw'umwana mu nda ndetse n'ubw'umubyeyi utwite ndetse n'indwara zifata abagore ndetse n'abari muri rusange. Akaba ari ntawundi ari Ndacyayisenga Victorie. Ni umusangwa mu kiganiro ubuzima buzima kuko hari ibiganiro byinshi bitandukanye twakoranye. Bakunzi b'ikiganiro ubuzima buzima, mushobora kwibaza kuko iyo tuje kwivurira rushyashya mugira amatsiko y'iryo vuriro, mukavuga ati mbese iryo vuriro rifite izihe serivisi? Iryo vuriro rifite serivisi nyinshi zitandukanye harimo serivisi y'indwara zo mu mubiri imbere ariyo internal medicine, hakabamo na serivisi y'ubuvuzi bw'abana pediatri, bikaba muri make rikaba ryakira n'abantu bivuza babamo muri rusange. Ushobora kwibaza ati mbese ubwishingizi bakorana ni ubuhe? Bakorana n'ubwishingizi butandukanye harimo RSSB ariyo RAMA, bagakorana na Britam, MMI ndetse n'ubundi bwishingizi butandukanye. Tutisimbye mu magambo, mushobora kwibaza ati mbese ku insanganyamatsiko y'uyu munsi tuje kureba dogiteri kugira ngo adufashe kubagezaho ni iyihe? Insanganyamatsiko y'uyu munsi yatumye tuza hano ku Ruyenzi ni ukugira ngo tumenye ibimenyetso muruza umugore utwite ashobora kwibonaho akihutira kujya kwa muganga. Nk'uko hari ikiganiro twakoze cy'ibimenyetso muruza, mukongera mukadusaba ko kitumvikana neza, twakoranye na Dr. Ndikurya Emmanuel, mukavuga ati noneho muzongere mukidusubiriremo. Uyu munsi niyo mpamvu tuje kukibasubiriramo, tukaba twamuha ikaze akabasuhuza ndetse akabibwira muri rusange. Tubahaye ikaze Dr. Rero murakoze cyane. Nitwa Dr. Ndacyayisenga Victorie, nk'uko wabivuze ni umuganga uvura indwara z'abadamu ndetse no gukurikirana abadamu batwite. Bakunzi b'ikiganiro ubuzima buzima, nk'uko twari tubivuze turi kuri UB Caritas, ivuriro riherereye hano ku Ruyenzi. Nk'uko twabwiye ko hari serivisi nyinshi zitandukanye, serivisi twabaziyemo ni serivisi y'indwara zifata abari ndetse n'abategarugori n'ubuzima bw'umugore utwite ndetse n'ubw'umwana mu nda muri rusange. Dr. noneho nk'uko twaje kubiyambaza mu kiganiro ubuzima buzima, umuntu ashobora kwibaza akavuga ati mbese
buriya umugore utwite mbere yo kujya ku nsanganyamatsiko y'uyu munsi bimenyetso muruza umugore utwite ashobora kwibonaho akihutira kujya kwa muganga umugore utwite ni ryara azatekereza kujya kwipimisha mu gihe amenye yuko atwite cyangwa gupimisha ubuzima bw'umwana we mu nda urakoze cyane icyo naheraho ni uko kumekwanza kumenya ko yatwise umugore yatwise kugamenya ko yatwise atari ubundi burwayi nuko yagombye kubona abura ibihango kandi yasanzwe ajyamo igihe nta bundi buryo bwo kuringaniza urubyaro yakoreshaga hanyuma yaba yabuze imihango akagira ibindi bimenyetso ibindi bimenyetso rero bikunze kubaho nko kumva atangiye kumva ababara amabere kumva atangiye gusa nk'ugira ukuntu ko kuri inda mu nda yo hasi noneho kari ibyo bimenyetso bibwira ko ashobora kuba yatwise noneho ikimenyetso mpuruza cya mbere wenda mudamu utwite ubundi ibintu byose byari bikomeje neza ariko hari abatangira kugira ibintu byo kuruka uburwayi ibintu bimwe na bimwe ariko ikikomeye cyane icya gihe umudamu abona ibintu bidasanzwe akaba arazi ko atwise akabona ibintu nk'amaraso cyangwa se arimo araruka cyane bikabije iyo uruka cyane bikabije nabwo ni ikimenyetso mpuruza ko agomba kujya kwa muganga ikindi cya gatatu kubabara cyane bidasanzwe cyane cyane bikakubaza mu ruhande rumwe rwo mu nda yo hasi ushobora kuba iburyo cyangwa ibumoso ni ikimenyetso mpuruza ko ugomba kwihutira kujya kwa muganga bakamenya ko inda yawe koko niba irimo ise iri mu mwanya wayo neza ntabwo yari ku ruhande akaba ariyo mpamvu urimo kubabara kandi ikindi nabwo ibimenyetso bigenda bishobora byinshi nabwo ugomba kumenya niba se inda utwite imeze neza ni umwana umwe ni babiri cyangwa se ni ibisanzwe murakoze cyane dogiteri kubwira abakunzi b'ikiganiro ubuzima buzima muri rusange ibimenyetso nk'umugore utwite akiyumvaho akihutira kujya kwa muganga noneho muri rusange mutubwiye ko umugore cya mbere na mbere yo kugira ngo abanze kuza hano kwivuza mu bijyanye no mu ndwara cyangwa n'ubuzima bw'umwana mu nda n'umubyeyi utwite muri rusange abanza akamenya ko atwite mbese nk'umuntu noneho muri rusange yamenye ko atwite arangije kumenya ko atwite aje kwa ni mu gihe kingana icyo avuga ati nimba nyimenya ko ntwite none aho ubu ngubu yenda ni urugero nzajya kwa muganga hashize igihe kingana iki kugira ngo nkurikiranwe n'umuganga w'ababyeyi yego urakoze cyane umudamu akimara kumenya ko atwite mu gihembwe cya mbere ubundi yagombye kwisuzumisha akaba niba nta zindi ndwara zishobora kubaho zishobora kuba zabangamira uko inda ye yakura nubwo ngo ni ukwisuzumisha nk'ukoreza ceka hanyuma ikindi cya kabiri ni ukumenya iyo nda ye aho iherereye no kubasha kumenya iyo nda imaze igihe kingana iki mu gihembwe cya mbere ibyo bintu biba bikomeye cyane ko abenshi bashobora no gutwita ntibabimenye ariko ntabwo igihe yagombye kubyara mu gihembwe cya mbere guca muri ekogarasi kugira ngo barebe aho iherereye ndetse n'igihe yaba imaze niba ari ngombwa cyane no kumenya niba ari inda imwe cyangwa se niba ari inda z'impanga cyangwa se niba nta n'ikindi kibazo cyo mu gihembwe cya mbere murakoze cyane dogiteri muvuzi igihembwe harimo abantu bari kudukurikira mu kiganiro ubuzima buzima ahita avuga ati igihembwe wenda ni nka kino tugenderaho cy'amashuri nko mu bijyanye n'ubuzima bw'umubyeyi utwite igihembwe kiba kigizwe n'igihe kingana iki mbese umubyeyi utwite agira ibihembwe bingahe umubyeyi utwite agira ibihembwe bitatu nk'ibisanzwe ariko igihembwe cya mbere cyo kiba ari kirekire cyane kuko kigenda kikagera hafi mu byumweru cumi na bitandatu hanyuma ikindi cya kabiri nacyo kikagenda kikajya kugera ku byumweru makumyabiri n'umunani icya gatatu kugera ibyaye rero igihembwe cya mbere nicyo cyane cyane hakiri kare nicyo turebamo cyane cyane ko inda nta kibazo niyo n'igihembwe cya kabiri hafi mu byumweru guhera mu byumweru cumi n'umunani makumyabiri akaba aribwo nabwo umwana bagomba kureba niba nta busembwa ashobora kuzavukana nabwo cyangwa se niba nta kindi kibazo afite we umwana we ku giti cye ibindi bisigaye bihembere igihembwe cya kabiri cya gatatu wenda kukirangiza dutangira kureba uko umwana akura ndetse tukareba na mama we niba nta zindi ngorane zishobora kugenda nka komplikasiyo zituruka ku nda arimo kugenda agira murakoze cyane dogiteri gusobanurira abakunzi b'ikiganiro ubuzima buzima ibijyanye n'ibihembwe natwe twumviye yuko umubyeyi utwite agira ibihembwe bitatu noneho hari ikindi kibazo kuko iyo twababonye tuba tugomba kubabyaza umusaruro mu kiganiro ubuzima buzima hari ikindi kibazo umuntu ashobora kwibaza akavuga ati mbese ni ryari nzajya gupimisha igitsina cy'umwana wanjye kuko ababyeyi
nk'ibi bihe ababyeyi aratwita akagira amatsiko yo kuzamenya umwana atwite mbese n'umukobwa mbese n'umuhungu ni ryari nzajya gupimisha igitsina cy'umwana urebesha igitsina cy'umwana akenshi muri umwana yatumara kwiforma mu nda igitsina yamaze gusa mu gitsina gitakiko ikintu cyitabiriye kuba gihari aka kanya kubera kibera kiri genetike kiba gihari noneho uko imbere igenda ikura nk'ubu ubundi ku by'umwaruka na bitatu bitewe n'ubushobozi bw'ibikoresho umuntu afite ashobora kubona igitsina ariko ku bantu bafite ku mayikografi aya ngaya asanzwe rero atavuga ngo afite ubushobozi buhambaye cyane ubundi guhera ku byumweru cumi na bine cumi na bitandatu kujyana hejuru igitsina kiragaragara kugeza igihe cyose umwana yaba agiye kuvuka noneho dogite hari umubyeyi wigeze kutubaza kuko ubu ngubu noneho muri make twababonye tugira ngo tubabaze n'ibibazo ababyeyi bagiye batubaza aratubwira ati nigeze gutwita bambwira ko mwita abana babiri ekogarafira babona nibabonye nyuma ngiye kubyara mbyara umwana umwe ubwo biba byagenze gute mu gihembwe cya mbere ushobora kubona umuntu atwite inda bibaho ushobora kubona umuntu atwite inda y'impanga cy'ababiri cyangwa se batatu ariko bishobora kugeraho ko ya zanda zose zidakomeza gukura nk'uko hari ushobora gusana kandi ntikure ngo ugere ku gihe cyo kuvuka igishoboka cyane ni uko inda ishobora gusana mu gihembwe cya mbere atazibona ko ari impanga ariko imwe ntibashe gukomeza gukura indi imwe igakura ya indi itabasha gukura ikagera ikayonga ku buryo twongera kuyibona wajya kubyara ukabona ibyaye umwana umwe cyane cyane utabashe gukurikira neza gukurikira muri ekogarafi bihoraho bamenye niba ya yindi yarakoze neza barayiciyemo rimwe gusa bwa mbere mu gihembwe cya mbere bakabonamo twa dusake tubiri ndetse bashobora no kubonamo kamburiya ariko ntibongere gukomeza gukurikiranisha ntuzamenye ko imwe itabashe gukomeza gukura ahubwo bagakomeza kuri imwe kujya kubyara ukabona ibyaye umwana dogite noneho muri rusange tuzi ko mwatubwiye ibimenyetso mpuruza umugore utwite ashobora kwibonaho akajya kwa muganga twagira ngo noneho mubisubiremo abakunzi b'ikiganiro ubuzima buzima mbere yo kujya ku bibujijwe ku mugore utwite ibimenyetso mpuruza ku mudamu utwite cyane cyane mu gihembwe cya mbere ni ukuba ugira ibimenyetso bikabije cyane bigendanye no kuruka bigendanye no kubabara cyangwa se no kuva ibyo bimenyetso bivuga ko inda ishobora kuba irimo kugira ikibazo kuruka cyane bikabije bishobora kuba ari ikimenyetso ko inda yawe ishobora kuba irenze imwe kuruka cyane bikabije ushobora gutuma ko inda yawe atari itameze neza cyane cyane ku bantu bagira inda zimwe zihinduka y'urubura nayo igira ibimenyetso bikabije cyane nk'ibyo isanzwe noneho kubabara bikabije uruhande rumwe cyangwa se ukumva nabwo urababara nk'umuntu ugira ibintu by'ibise nabwo ni ikimenyetso mpuruza ko ushobora kuba inda yashaka kuvamo rero ibyo bimenyetso bikomeye cyane ni ukubona amaraso kubabara cyane ku buryo bukabije uruhande rumwe rwo mu nda yo hasi ndetse n'ibindi bigendanye na komplikasiyo bimeze nko kuruka cyane cyangwa se kugira ibintu bimeze ku bise bakunze b'ikiganiro ubuzima buzima tubibutse ko turi ku ivuriro ryitwa ubi Caritas Clinic akaba ari ivuriro riherereye mu murenge wa Runda ku Ruyenzi nyirizina niho hantu muhita mwumva uturutse Nyabugogo ukinjira mu isantere yo ku Ruyenzi ubona akabari kitwa Umugano Kona uhita uzamuka umuhanda ugana Irunda uhita ubona iryo vuriro tukaba turi kumwe na Dr. Ndacyayisenga Victorie akaba ari muganga w'inzobere mu bijyanye n'ubuzima bw'umwana mu nda ndetse n'umubyeyi utwite ndetse n'indwara zifata abari ndetse n'abategarugori muri rusange Dr. noneho umuntu ashobora kwibaza akavuga ati mbese tubonye ko umuntu agira inda zitandukanye ngo iz'urubura n'iziki umuntu akavuga ati mbese ni ibiki umugore utwite inda yenda iri mu gihembwe cya mbere tubonye ko iyi nda iri mu gihembwe cya mbere muri make ibifite ishobora kugira ibibazo bitandukanye ni ibiki ashobora kwirinda mu gihembwe cya mbere uretse ko urebye ushobora kugenda mu gihe cyose umuntu atwite no gufata ibintu bishobora kugira ingaruka ku mwana icya mbere nko kunywa inzoga ubundi nayo yakwangiza umwana kunywa itabi yatuma imikurire y'umwana inzoga n'itabi igihe imikurire ituma imikurire y'umwana itamera neza gufata imiti utahawe n'umuganga
ubizobereye kubera ko hari imiti imwe n'imwe mu gihembwe cya mbere kubera ingingo z'umwana zo ziri mu kwikora hari imiti rero ishobora kugiraho ingaruka bigatuma umwana yikora nabi cyangwa se akaba yanapfira mu nda hakiri kare cyane none icya gatatu ni ukurya ibintu bidatetse neza ibintu bigomba kuba biteguye neza bitetse neza bivuga ngo cyagiye mu gihembwe cya mbere kwihata amasalade y'amagoshete ibiryo bakarya imana hagira icyo ariko ubundi ntabwo ari byiza kubera ko ntabwo biba biteguye ku buryo bw'isuku buhambaye ku buryo ushobora kugira amahirwe menshi cyane kuba wakwandura za ndwara y'amavirusi kandi ashobora kugiraho ingaruka ku mwana mu gihembwe cya mbere dogiteri noneho tugana ku musozo w'ikiganiro tugiranye kijyanye n'ibimenyetso mpuruza umugore utwite kuko twumviyeho ibimenyetso mpuruza tumenya iby'ibihembwe tumenya iby'umugore utwite ashobora kwirinda noneho ni izihe nama mushobora kugira ababyeyi muri rusange inama nagira ababyeyi kureba ni ikintu cya mbere ni ukwisuzumisha igihe cyose ubu ni ibimenyetso ushobora kuba utwite ibimenyetso ushobora kuba utwite ni uko woza imihango kandi nta buryo bwo kuringaniza ku byo bakoreshaga kuba utangiye kumva ubara amabere ukumva yatangiye agatuza katangiye kuba kanini cyane amabere akubaza kumva ubara mu nda yo hasi igihe cyose ubonye kutabona imihango kandi cyangwa kutwite ibyiza no kwisuzumisha mu gihembwe cya mbere hakiri kare kandi ni ikintu bitatu bikomeye inda yagira umwanya wayo imeze neza ni umwana murakoze cyane dogiteri ku murava n'ubwitange mugira mu guharanira icyatuma ababagana bagira ubuzima buzima tugana ku musozo w'ikiganiro twakoranye na dogiteri Ndacyayisenga Victorie ntago twasoza tutamushimiye ku burava n'ubwitange agira mu guharanira icyatuma abamugana bagira ubuzima buzima ntago twasoza tudashimiye n'ubuyobozi bwa UB Caritas akaba ari ivuriro riherereye hano ku Ruyenzi ndetse bakunze b'ikiganiro ubuzima buzima nk'uko musanzwe mubimenyereye intego yacu ni uko ugize ikibazo wese yihutira kujya kwivuza kwa muganga hamwegereye bityo akarushaho kugira ubuzima buzima njye mwari muri kumwe n'Imana Ishimwe Renée Sadiki mukomeze mugire ubuzima buzima